Amakosa 5 ukora iyo uri koza amenyo bituma koza amenyo kwawe bitagira umusaruro, nibyo tugiye kuvugaho uyu munsi. Nitwa Dr Smile nk'ibisanzwe, ni umuganga w'amenyo, nibyo nkora buri munsi. Rero hano nkugira inama yagufasha kugira ngo ugire ubuzima bwiza bwo mu kanwa, were kurwara indwara z'ishinya, were kurwara indwara z'amenyo, useke neza muri rusange. Niba ari byo nawe ushaka, likinga, followinga niba utaramfollowinga, usharinga ku bandi bantu baba wifuza ko bamenya amakuru nk'aya ngaya. Irya mbere, woza ukuba cyane. Woza amenyo ukuba cyane. Iyo woza amenyo ukuba cyane byangiza ishinya, byangiza n'amenyo yawe. Irya kabiri, ntabwo woza ururimi. Ntabwo woza ururimi. Iyo utoza ururimi, ururimi ruba rujyaho narwo bagitiriya cyangwa se imyanda yakwangiza amenyo. Icya gatatu, woza rimwe, ntabwo woza nijoro. Ntabwo woza cyane cyane nijoro. Ubundi uba ukwiye koza kabiri, ariko cyane cyane nijoro. Icya kane, ukoresha uburoso bwashaje. Icya gatanu, unyuzamo, ntabwo woza ngo ubihereze umwanya, woze byibuze iminota 2. Nibyo nashaka kubabwira. Ndabakunda cyane, ni Dr Smile nk'ibisanzwe. Niba bigufashije, umfollowinge, urayikinge. Turi kumwe nawe utaha.